Aro. Ese garafure, uzi ko uri igicucu? Nakoze iki? Man, Ivone waramwanze. Sha mwana, uranamuvuyeho uretse umuntu udatetwa n'abahungu benshi. Umva wubera ikigoryi. Nese wagishuhewe, imyenda ihendutse n'imyenda ihenze, ahajya abakiriya benshi ni hehe? Ni kwihendutse. Sinzi nimba uri kumva icyo kintu. Aro. Aro. We kavu, ureyeri wowe cyangwa? Mu ijoro. Ego mwana, sha cyakoze nikanzemo pe. Mu biki se? Ziriya sako buri kwigendana mu ijoro. Cyane rwose, nari mvuye gushaka uko nigenza. Ubu si wanyu barabizi ko uzerera kuriya? Nose we mama wawe arabizi ko utigeze uva ku ibere? Sinzi niba uri kumva icyo kintu. Yego, ndacyumva. Aro. Aro. Ese twiko numva uri kuvuga nk'uwo bariye akandoye, byagenze gute mwana? Sha mwana, byore narwaye grippe. Umva ye, uzi ko abantu mukabya? Ubu grippe ntiri kugutera ubwoba? Itantera ubwoba se si indwara? Reka bikabya ibintu, keretse nimba n'abasirikare b'umubiri ufite. Icyo nicyo kibazo, bose babaye indiscipline, ndabirukana. Ahaha, wenda umva uri uwo kwitahira, kuko sipisi nta kintu zakumarira. Aro. Aro. Ese twiko ngo ubonye uri kububa, noneho bigenze gute? Sha mwana, naguze ibintu bimbayeho. Kagira inkuru, gerenade yitiranyije n'iteke. Oya, ntabwo ari ibyo. Nese nyine ni ibiki bikubayeho? Dore nari kwigendera nyine hariya duhuriye, bamuhe n'umugore w'amajoro, noneho yashyizeho ibintu byo ku mutwe by'imisatsi ya kabiri, birangije mba ndamubwiye ngo wabiberewe, none shatse zahamagaye polisi. Apu we, bagukatira urifata ugatuka umugore wa fande. Kasongo mbona wewe songa. Aro. Aro. Garafure, uzi ubwenge ntutahe. Habaye iki? Ako twi, urarwaye, uri umusazi, byakugendekeye gute? Ni iki nakoze? Gakora inzoka mu kanwa. Mama ajya kukohereza muri ariya masafuriya, yarakubwiye ko papa yariye? Yari yabimbwiye. Nuko ye, hanyuma ufata umwanzuro wo kumutera farufe. Farufe se gute? Idaramanza ayo mabondo araza kuyacishaho ponseze. Sinzi niba uri kumva uwo muntu. Aro. Aro. Ariko twi, kandi nawe wabona wiririmbisha ngo iyo menya. Iyo menya si iki? Ubu se aka kanya uriyibagije? Nyine jya nakubaza, niyibagize ibiki? Ubu se wibagije cya gihe bagutera urushinge rw'inka ku kabuno? Murabinyibutsa se? Shenge, hajya ngo wari warwaye imitererano, nako ni imitezi, ndabyibutse. Kandi kavu, ushobora kunyinisha nagufata tukabisubiramo. Tubisubiramo? Umurusi yaciye umugani ati ngo umanika agati wicaye ngo kamanura ukarinda kujapinga. Aro. Aro. Ese twiko ngo ubonye uri kububa, noneho bigenze gute? Sha mwana, naguze ibintu bimbayeho. Kagira inkuru, gerenade yitiranyije n'iteke. Oya, ntabwo ari ibyo. Nese nyine ni ibiki bikubayeho? Dore nari kwigendera nyine hariya duhuriye, bamuhe n'umugore w'amajoro, noneho yashyizeho ibintu byo ku mutwe by'imisatsi ya kabiri, birangije mba ndamubwiye ngo wabiberewe, none shatse zahamagaye polisi. Apu we, bagukatira urifata ugatuka umugore wa fande. Kasongo mbona wewe songa.